Ndagusuje kandi mwifurije byiza ahantu hose hatandukanye inshuti muvandimwe uteze amatwi ibiganiro byacu kuri uyu muyoboro wa YouTube channel. Nitwa Ajabo Marashengwa, ikaze muri aya makuru tugiye kugenda basiraza bwa ati muri Middle East amakuru yande hakomeje kuvugwa y'amashyashya. Ndakubwira inkuru nziza yuko hari amato amwe namwe yatangiye kunyurwa muri Hormuz, icyifuzo cyiza cyagezweho ndetse nk'intambwe nziza cyane yagezwe nkuko Perezida Donald Trump yabigarutseho cyangwa se yamaze iminsi yabitangaza yuko azakoresha ibishoboka byose Hormuz ukazagenzurwa nawe ubwe ndetse kandi ko azayobora amato akaba yacu muri Hormuz. Rero uyu munsi tuvugana hari amato amwe namwe yatangiye gufashwa na Amerika kugira muri Hormuz ndetse aratambuka agiriyo agiye amahoro. Dore tureba icyizere cyuko uyu muhora waza gufungurwa ndetse n'icyizere cyuko kuba hari amato amwe yanyuze muri Hormuz yuko byatanga icyizere n'ishusho nziza yuko amato menshi yakomeza akanyuramo kuruta uko yaba amato make ahubwo akaba yaba menshi ndetse intambara ikaba yarangira. Tureba bamwe muri rusange byaranze uyu munsi kuri iyi ntambara ndetse turebe ibyo impande zose zakomeje kuvuga, ariko twitse cyane ku bijyanye n'uburyo ki aya mato yanyuze muri Hormuz. Kuri uyu munsi tuvugana kuri uyu mbere nibwo byatangiye byose muri rusange, aho hari amato yanyuze muri Hormuz ari gufashwa n'ingabo za Leta Zunze Ubumwe za Amerika guca muri muhora ndetse akagera ku ntego zayo yo kuzo kugeza peteroli aho yaragamije kuba yabigeza muri rusange. Inkuru nziza nk'iyi ngiyi yakira neza n'abantu benshi batandukanye by'uko bitanga ikize n'ishusho nziza yuko uyu muhora wafungurwa ndetse n'amato menshi hirya no hino mu bihugu bitandukanye akaba yaboneraho akajya yaca muri uyu muhora wa Hormuz nk'uko bigaragara. Ishyirahamwe rero rishinzwe gutwara amato ryitwa Maersk ryatangaje yuko ubwato bumwe bwanyuze mu Hormuz buri gufashwa ndetse n'ingabo za Amerika kuri uyu munsi wa mbere w'icyumweru turi gutangira, aho yari inkuru nziza ndetse kandi ko aya mato yatambutse neza cyane nta kibazo n'ikimwe abashije kugira kuko ari amato y'ubucuruzi. Ikindi nuko Amerika yatangaje ko amato y'ubucuruzi azafashwa guca muri Hormuz. Rero n'aya mato yakemura amato y'ubucuruzi yaciye muri muhora afite peteroli ndetse yambuka neza agera aho agiye atabajijwe kuraswaho n'ingabo za Iran, kuko hari ingabo zagiye zigaragara ko zirasa amato hamwe namwe, ariko uyu munsi aya yatambutse atabajijwe kuraswaho kuko yafashijwe neza cyane n'ingabo za Amerika. Kuko muri iyi minsi itambutse Trump yavuze ko agiye gufasha amato y'ubucuruzi yose guca muri Hormuz akajya atambuka akagera agiye amahoro nta kibazo na kimwe abashije kugira. Ni muri gahunda Donald Trump yise Project Freedom yo kuba yazajya afasha amato y'ubucuruzi akayobora ndetse ingabo za Amerika zikayobora amato yose muri Hormuz agacamo akageraho agiye amahoro nta kibazo na kimwe abashije kuba yagera. Rero iyi ngingo ya Trump yavuze yatangiye gushyirwa mu bikorwa kuri uyu munsi wa mbere, aho aya mato rero yatangiye gufashwa kunyura muri Hormuz ndetse ingabo za Amerika zayafashije cyane gutambukamo, bitanga icyizere cyuko n'andi mato yanyuramo ndetse bikagenda neza kuri uyu munsi. Gahunda yari hari nuko ku busanzwe mu bigaragara hari amato menshi cyane yajyaga acamo, kuko uyu munsi uwitwa Weekends we yatangaje yuko ngo nta nzira nziza ihari yo guca muri Hormuz y'amato mu buryo bwihariye, gusa avuga yuko uko biri gutegurwa n'icyizere yabonamo ko hari icyizere cy'uko minsi iri imbere ndetse hari gutanga ishusho nziza yuko aya mato yakomeza akanyura mu gusa. Ashimangira yuko kugeza kano kanya ibintu bitaratekana neza ndetse ashimangira ko inzira yizewe itarimo ibiturika itarimo kuraswaho ngo bitarashyirwa ku murongo neza, ariko atanga icyizere cy'uko iyi ntambwe yatewe yuko ari amato amwe namwe yanyuzemo akagera aho agiye ku bufatanye n'ingabo za Amerika akagera aho agiye nta kibazo agize. Avuga ko bikomeje gutya nubwo inzira zigaragara ari nyinshi zisigaye ari izirimo ibiturika ndetse zikaba zaraswaho, ariko ashimangira neza yuko bikomeje gutya byatanga icyizere cyiza cyane. Ati ninde wavuga nabi ubutegetsi buri gukorwa muri kino gihe? Avuga yuko rero uko ubutegetsi buri gukora mu izina rya rubanda ngo nta kibazo na kimwe kigaragaramo, kuko abona ko icyizere ari cyiza ngo mu by'ukuri kandi ko bitanga icyizere ndetse ko ari ikimenyetso cy'uko andi mato nayo yaza, ngo nubwo izindi nzira nyinshi zihari zigaragara ko zakwisanga zarashwe muri rusange. Ni gahunda Trump amaze iminsi ari gukoraho cyane, kuko hari abasirikare benshi yamaze kohereza muri Hormuz kugira ngo bafatanye kujya bayobora amato y'ubucuruzi ku mpande zose. Ikindi Trump ari kugaragaza ko ashaka kwigarurira Hormuz mu mboni nyinshi z'abasesenguzi n'abandi barebera mu buryo bwa politike mpuzamahanga
bavuga ko Trump ubuno buryo arimo akoresha bugamije kwigarurira Hormuz akayifata yose ko yakabaye, kuko ashimangira ko azajya afata amato y'ubucuruzi akayafasha kwambuka mu Hormuz, ndetse ayo mato yose akagira aho agiye nta kibazo na kimwe abashije kugira. Ikindi kuba yavuze ko amato yose ari ku ruhande rwa Iran adaha uburenganzira na Amerika azajya araswa andi agafatwa, ndetse ibihugu byagize uruhare bwo gufata ayo mato bukanyura kuri Iran no kunyura kuri Amerika bizafatirwa ibihano bikomeye. Ni icyizere bitanga ndetse n'ishusho bitanga yuko Trump we icyizere n'intumbero afite ari izo gufata Hormuz akawugenzura, nk'uko yanabitangaje ubwo ingabo ze yohereje muri Hormuz nyinshi rwose zatangiye kugera ku ntego ze yiyemeje zo kuba hari amato yatangiye gufashwa gusohoka muri Hormuz, ndetse akageraho agiye nta cyose na kimwe abashije kugira, ndetse bikagenda neza. Rero byabaye kuri uyu munsi, byitegwaho yuko ari intambwe yatangiye, ariko ari intambwe ikomeze kuba yaza muri iyi minsi. Gusa ubwato bwatambutse ntabwo bwatangajwe n'ubw'ikihe gihugu cyangwa se n'abacuruzi bo kuri rwego bari batambutse, ariko ni amato yatambutse mu ituze ryinshi. Iran ntiyabashije kuyarasa, kandi arandi mato menshi Iran yarashe, ayangaya ari gusa ntiyarashwe. Gusa kandi nanone yafashwe n'ingabo za Amerika. Ikindi aya mato ari gutambukamo, ikindi twagarukaho ni uko ari kuba afite ubwirinzi bw'ingabo za Amerika. Nukuvuga ngo ntago niyo yaraswa yabasha kuba yashwanyuka uburyo bwose bubonetse, usibye ko ayangayo nta nubwo yarashwe. Gusa harayarashwe ku ruhande rumwe, ariko ayangayo yatambutse neza ageraho agiye nta kibazo. Kuri uyu munsi yariho ubwirinzi bwa Amerika. Ikindi hari kuba ngo ibiganiro byimbitse hagati y'impande zombi kugira ngo nibura bize kugenda neza mu gihe kiri imbere, ndetse bafatanya hagati ya Amerika na Iran kugira ngo habe hari icyizere kindi byatanga. Ndetse kandi kuri uyu munsi Minisitiri w'ingabo w'intambara muri Amerika Peter Hegseth yavuze ko kano gahenge kari kuba, ndetse no kuba aya mato atangiye gucamo Hormuz, yagaragaje ko ari icyizere cyiza cy'uko hari ibintu bizakorwa. Ikindi avuga andi magambo atandukanye yuko kuba kano gahenge kari kuba, ndetse na bino bikomeje kuba, bidashimangiye ko intambara yarangiye. Yo yavuze ko cyangwa icyo we gitandukanye n'icyo abantu benshi bari biteze kuri uyu munsi. Gusa kuri icyo gikorwa hari icyo Iran yahise itangaza, by'umwihariko umuyobozi w'inteko ishinga amategeko Kalibaf wa Iran we hari byinshi yatangaje, kubera ko uyu munsi umukuru w'inteko ishinga amategeko wa Iran yavuze yuko ngo ibyo bikorwa ngo batabyemeranyaho neza na Amerika, ngo ni igikorwa Amerika irimo ikora ku mbaraga zayo, kuko kuri Iran ngo ni igikorwa gihabanye n'amategeko, ngo binyuranije n'amategeko, ndetse ngo bijyanye no kurenga ku gahenge kumvikanywe n'impande zombi, ndetse no mu kwangiza amategeko ndetse n'uburenganzira bwa muntu, ndetse ngo ubwikorezi bwo mu mazi bwitwara muri ubwo buryo ngo ni uburyo bw'ingufu zikoreshejwe iz'umurengera butumvikanyweho. Ngo kuba ari gukoreshwa intwaro ndetse n'ingufu z'umurengera mu gukoresha kuri Hormuz n'amato akambuka, Iran yavuze ko ntabwo babyumvikanye neza na Amerika, niyo mpamvu bo babyise ko ari igikorwa ngo cy'ubugizi bwa nabi ndetse ngo gikora cy'urugomo. Rero Mohamed Bagher Kalibaf yanditse ku mbuga nkoranyambaga ze agira ati, ubwo buryo bushya bwo kugenzura Hormuz buri gushyirwaho cyese buri gukorwaho, burimo gushyirwaho na Amerika, cyangwa se bwanatangiye gushyirwa mu bikorwa kuri uyu munsi turi kuvugana. Amerika ndetse n'abafatanyabikorwa bayo bashyizeho banakomeje kugenzura, bashyize mu kaga umutekano w'ubwikorezi bwo mu mazi ndetse n'ubitwara amato ndetse n'ubwikorezi kugeza mu kurenga ku mabwiriza ndetse no ku gahenge. Ariko ati n'ubugome bwo mu burengerazuba, ndetse kandi ni igikorwa kitari cyiza tutemera twebwe ubwacu nk'abanyerani. Uburengerazuba bwose bukwiye kumva ko kino kintu atari cyo, kuko ashimangira ko Iran itigeze yumvikana na Amerika kuri kino gikorwa cyo kwambutsa amato nk'uko byatangiye kuri uyu munsi, kuba yatangira kwambuka mu buryo bwemewe bufashijwe. Kalibaf mu kwezi gushize yari umuyobozi cyangwa se yayoboye itsinda rya Iran rishinzwe kubungabunga amahoro ndetse n'agahenge muri Pakistan, Islamabad, ndetse ashimangira ko hari byinshi bizakorwa. Ndetse Islamabad muri Pakistan yayobaga kanama yavuze yuko Amerika iri ku gitutu gikomeye cyane, kandi yuko bishobora kwihanganira uko ibintu bimeze kugeza uyu munsi. Yavuze ko rero ibyo ngibyo kuba Amerika irimo ibikora kubera igitutu ngo bakwiye kubyangana cyangwa se ntibanabyihanganira, bityo rero ngo bino Amerika irimo ikora ngo irimo bikoreshwa n'igitutu cy'amahanga n'icyo ubwayo iri kwishyiraho. Avuga ko rero mu gihe cyaba ngombwa
ngo bashobora kwisanga babiryojwe cyangwa se akaba banabihanirwa mu buryo bumwe cyangwa se ubundi uko yabigarutseho. Arakomeza ngo tuzi neza yuko gukomeza uko ibintu bimeze kugeza uyu munsi ari ukwihagaraho cyangwa se ari ukwirwanaho na Amerika kugeza uyu munsi. Ashamangira ko Amerika ibyo bikorwa irimo ikora byo gufasha amato y'ubucuruzi kwambuka muri Hormuz ngo ni ukwirwanaho no kwikura mu kimwaro, ndetse ko ngo ni igitutu cy'amahanga kiri gutuma Amerika ikora ibyo byose ngo by'ubugizi bwa nabi nk'uko Amerika ibivuga. Ndetse kandi ngo twebwe mu ruhande rwa Iran uko Karibaf yavuze ati twebwe ntiturabiganiro cyangwa se ntago turigera tubyumvikanaho, ntabwo muri rusange ati ntituranaganira kuri icyo cyemezo cy'uko twafatanya na Amerika gutambutsa amato muri Hormuz. Niyo mpamvu yavuze ko atabikunda. Rero kuva kuri uyu wa mbere turi kuvugana ubwo Amerika yatangazaga yuko hari gahunda yiswe Project Freedom. Iyo Project Freedom yatangajwe mu minsi yashize, ariko uyu munsi nibwo aya mato yatangiye gutambutswa muri Hormuz, ndetse kuri uyu wa kabiri bitangira kugenda neza cyane, birubahirizwa igamije gushakisha amahoro. Ndetse iyi gahunda yitwa Freedom Project ni Trump yatangaje ko Amerika izafasha amato y'ubucuruzi yose guca muri Hormuz agatambuka gize amahoro, ndetse uwo mwuka mubi mu karere wongere kuzamuka, ndetse biteze impungenge z'uko iyi ntambara ishobora kuzongera kubura ndetse ikarushaho kwiyongera uko mbere yari imeze. Iyi gahunda yiswe Project Freedom yanafashije aya mato gutambuka muri Hormuz kuri uyu munsi wa kabiri no kuri uyu wa mbere. Iran kubarebera kure bavuze yuko bishobora gutuma intambara yaguka, cyane ko uyu muyobozi wa Iran ushinzwe inteko ishinga amategeko Karibaf Mohammed akavuga ko ari igikorwa batemeranijweho, ndetse ko ari igikorwa cy'ubugizi bwa nabi. Kuba impande zitabyemeranya bavuze yuko bishobora guteza ikibazo gikomeye cyane cy'uko byaba ikindi kintu gikomeye. Iran kandi yabujije amato ayo ari yo yose kunyura mu Hormuz, mu gihe Amerika ubungu bivuga yuko irimo gutekereza ndetse no gufasha amato kuhanyura nta kibazo na kimwe agize. Muri rusange Amerika ifasha amato gutambuka, ariko Iran yo ikayabuza. Izo mpande kwa zitumvikana byo gutanga indi sura itari nziza, ndetse bikanatanga indi message mu buryo bumwe cyangwa se ubundi nkuko bigaragara kuri uyu munsi. Ndetse byanakomeje gutanga ikindi cyizere mu bindi byavuzwe kuri uyu munsi. Ministry Peter Hegseth yari kumwe n'abanyamakuru avuga kuri kano gahenge, ndetse no kuba aya mato yakomeje kuraswa kuri uyu munsi, ndetse avuga ko Amerika itashowe mu ntambara na Iran nk'uko yabigarutseho, kuko yaciye mu ijambo umunyamakuru wamaje ikibazo kijyanye n'uko Amerika yashowe mu ntambara n'abanya-Israel. Ashimangira ko Trump yagiye mu ntambara kubwe, ndetse yaragendeye kuko abona ikibazo kimeze. Avuga ko atari igitutu cya Israel cyatumye Trump ajya mu ntambara. Avuga ko perezida yagiye mu ntambara ashingiye ko abona bikenewe cyangwa se yuko ngo byari ngombwa. Igisubizo cyasoje rero ikiganiro agiranaga n'abanyamakuru muri Pentagon, Minisiteri y'Ingabo muri Pentagon muri Amerika, ndetse n'abanyamakuru kuri uyu wa kabiri Washington, ubwo Peter Hegseth yagiranaga n'abanyamakuru. Mu bindi yavuze kuri uyu munsi ubwo yabashijwe niba ibikorwa bya Amerika birimo gukora ibyo guhereza cyangwa se gufasha ayo mato kwambuka kuri ingingo twavugagaho, bigiye gukemura umuhora wa Hormuz cyangwa se gukemura amakimbirane na Hormuz ikaba yafungurwa bya nyakuri. Abanyamakuru byamubajeho kuri uyu munsi, we yatanze igisubizo cy'uko babazaga abanyamakuru niyo bisobanuye yuko agahenge karangiye, ariko Peter Hegseth minisitiri w'intambara muri Amerika we yasubije ati oya, ati ntabwo agahenge karangiye. Kuba turi gufasha amato kwambuka muri Hormuz, kuba turi gukora ibikorwa bitandukanye, ntabwo bisobanuye ko agahenge karangiye twumvikanyeho na Iran. Ati ahubwo agahenge ntabwo kararangira. Ati uyu munsi, ati ubungubu ni umushinga, ibi twatangiye ni umushinga mugari, ati utandukanye n'iyindi yose. Ati kandi uyu mushinga urihariye kubera ko ni umushinga mugari kandi wagutse uzafasha isi yose n'ibihugu byose muri rusange kugera ku mahoro n'ibindi byinshi muri rusange. Kuri uyu munsi nk'uko we yabigarutseho ni byinshi byavuzwe. Uyu rero ni cyakomeje gutanga icyizere, gusa bigaragara ko mu gihe hakomeza kuba ikiganiro hagati ya Amerika na Iran byazafasha. Nicyo kintu kibura yuko bakumvikana uburyo cy'amato yatambuka, kubera ko batarabyumvikana, haracyari uko tumvikana ku impande zombi, bigatuma bitanga icyizere ndetse n'umutekano muke yuko byafungurwa. Gusa urebye ku mpande zombi icyizere ni gikeya cyuko amato yatambuka uko bisanzwe, ni gikeya. Icyizere kandi gikeya cyuko intambara iterangira, kuko ntago urumvikana ku ngingo zose zikenewe. Amerika ibyisaba n'ibyo Iran isaba ntago byose baramara kubyumvikanaho byose muri rusange. Hanyuma reka gesoreza hano aya makuru yagezweho kuri iyi ngingo. Nitwa Ajabo Marashaka ko singo bana twimara aya makuru, babwire ngo muhaye muronke, ndetse Imana ibarinde uganisho birakomeza
Jabless. Imboni TV, imboni ya rubanda.